Wa mukaritasi wowe ugakatwe n'ikarita Nk'ubu ikagukata mu ngoto, wo kwicara mu mahwa ukicara mu rukero. Wa ruhungu ukora uko gusere ukuntu kingonze ugonze wumva nta soni ufite. Umukono ni uwawe cyangwa umukono wawe ni uwe? Ubwo iki? None se umuntu, buri muntu agira umukono we? Reka nkubwire, undi munsi ntukamenye cyane ukuntu kingonze. Ubu ugira ubwenge. Ariko ubundi Ubu washamiwe ikintu wakishamika mu kirekire. giti. Ubundi uyu mukono ndi kukubaza ni uwawe cyangwa umukono wawe ni uriya? Wese kuki utawugenze? Ni ukubona abantu bitonze nkakabwira neza, wowe waba utunura ukuntu njyewe reka nkubwize ukuri. Reka nkubwire, ntumenyere. Nanjye reka nkubwire, ntumenyere, nanjye nawe Nahita nguhindura igikurizi. Njye nakubwiye ngo uvuke ubundi aho kugira ngo Zibaho. ukure usubira hejuru, Uko kimeze. ukure usubira hasi. Ubundi uba uri uwa, ubundi uba uri uwina. Ni uwa Yesu wagakurira. Ubu uratekereza si uko kimeze. Inkora. Ibana yo. Ntumenyere. Ivana yo nagukubita mu Umenye yuko inama muntu ujya umenyera. Irahira sha, uri igikizi pima ibiro bingahe ko naguterura n'umufuka w'ibirayi? Wowe uri igiki? Uri igiki? Hmm? Ushobora kutarara inaha niba utabizi. Irahira umuyobozi w'umutwara sibo wagatwaye amabyi mu mufuka. Kigorira. Uranyumva iki gicucu? Nagikubita. Wagakobwa mwuzuye rwose nahita nkukubita. Ndagukubita. Nagukubita rugondiye n'umushibuko ugashinyika. Ntabwo nabi, wihangane mu Wowe inkoraho. Akwindaye, reka Gendesha vibe. Uyu mukono ntabwo ari uwawe, n'uriya ntabwo ari uwe. Uri kunyumva neza wa kinyabiziga? Ujya ugenda hari ngenda. Ubu nanakwandikira kandi ubu ngubu tuvugana waba. Biratumva nkubwire rero, uri kubona uno muntu araje arangonga, ari kuvuga ngo nyinyura akarira ngo. Umuntu ungana nawe atukana make. Kangana n'ikijumba cyokeje wa mabyibu. Ntawe unyumva. Ibyo birakureba. Uyu muntu agira disipurine ni Erega ubundi- araje ndi kwizamukira arangonga. Urabona ko kameze n'ubundi nk'umushushwe cyangwa nk'umusunzu. Nawe ubwo murazanye mwese mwese rero. Umuntu waranzi. Ubwo nawe Oya, ubwo murazanye, waratuzi. murazanye, Ubu twacyandikira mugashyiramo n'akantu. ndavuga ati ntari bwarare muri uyu. Wa mukaritasi we. Uri igikizi. Wa mukaritasi wowe ugakatwe n'ikarita Nk'ubu ikagukata mu ngoto, wo kwicara mu mahwa ukicara mu rukero, urakicara mu mavide yamenetse mu Ubundi nzoga ubundi za n'uru siporo. ruvuye, uru rugoryi ruvuye. Uko gisa n'umureyo. Ko rutukana wagira ngo rwahoze mu bavugizi wa tuwarete bamwe bakira baza amanuka ubwa Yego bwabo. mani, uzi ko wajya yarefese ibitutsi. Nuko bingana. Ko nzi ko abatwa baba Ubundi reka bavuze kuki ibintu by'ibikuru ubundi bigira ibitutsi n'ibi by'abatwa. Mwabatwa. Ese ukuriye Yemwe mwabatwa. ukuriye hasawe. Nande Ko gasa n'akarundo wagira ko karundo kamuzi ko kakicara mu musunzu, kakicara mu musumari. Ngo niki ngiki kiri kududubiza abandi ugiye nawe zi yawe. Dudubiza n'imbara yawe ukayica ukayishyira muri capati ukayi. Yesu bayi ngenda. Uyu mukobwa niwe wayiriye, ntabwo ari basigarane wayiriye, mwenyine cucu. Ndamubwire wowe akamenyero uramu Muziranye Yesu wanjye. Uramu. Ufate ngewe nkakuzuka. Nakubinjiramo hamwe. Reka ntabwo nkunda ibintu byo kurwana mwana. Ntabwo njye nkunda ibintu byo kurwana. Ntabwo njyewe nkamanze Bikunda. Uriya mukobwa mutanditse n'umutwara se. Nawe ukabaga Urifata ukaza kuri gitifu wa mukaritasi we, kuri gitifu w'umurenge, ntwari zawe ugira ubwonko utekereza, ufite ubwonko bwawe bwikaza ukareba inyuma ukaryoha. Uzamanza ugenda ukore nubwo uzamera kubaha abantu bagusumba wagicewe. Yiga ibibungu twajya, yewe kiguzi bose bahuye banganyije bitukana nk'abatwa, nta disipurine bigira.